Hey guys, murakagaruka neza kuri Urugwiro 250. N'ubu rero nifuje kubana namwe aracyari reco wanyu nyamwasa. So uyu munsi rero nabazanye mu cyumba cy'abashyitsinje kubigisha ni gute watera ipasi. Ni gute watera ipasi imyenda yaba iyoroheje yaba ikomeye. Ariko hagati aho ngaho impamvu nifuje kubereka hanini gutera gukoresha ipasi kuko sindi bubereka imyenda myinshi. Hari umuntu wansabye kumwereka gukoresha ipasi ivanga amazi n'umuriro kubera ko ntagazi kuyikoresha kandi yarayiguze. Ntekereza ko rero hari n'abandi bashobora kuba bafite ikibazo nk'ikiwe, n'impamvu nifuje kubereka uko wakoresha ino pasi. Let's go. Icya mbere, iyi ni ipasi. Aha mbere haba harimo amazi. Ayo mazi rero aca hehe, ufungura hano ugasukamo amazi. Wamara kuyasukamo hano hari umurongo witwa maxima, bisobanuye maximum cyangwa se ahantu utagomba kurenza ayo mazi. Byiza uyakoresha hano hasi uyashyiramo, ariko wenda ntuge nturenza ahanditse maximum, warangiza ugafunga. Wamara gufunga rero, iyi pasi igira aka kantu bakaraga gutya. Hagiye harimo ubwoko bwinshi bw'amatise runaka, harimo linen, koto, harimo wool, harimo silk, harimo nilo, harimo ibintu byinshi, ariko hakaba n'ahanse minimum na maximum. So uyu munsi rero nshaka kubereka uko uyikoresha, uko y'amazi amanuka, uko yamanura, ubonye umwenda ugiye gushya, ahantu wihinahinnye, umumaro w'ayo mazi. Ibyo bintu nibyo nshaka kuko tugarukaho cyane. Mbese ndi kubabwira ubwiza bw'ipasi ivanga amazi n'umuriro. Cya mbere ni kimwe, iyi pasi mureba ntago ipfa gutwika kubera ko iba iri kumwe n'amazi. Ijya gutwika amazi agahita amanuka, amanukira hano. Harimo imyenge imanura amazi, ariko hakaba n'aka kantu ureba hano, ukanda hano hano kuri buto y'iburyo ugakanda gutya, amazi arameneka ku mwenda w'igikanda. Iyo umanuye hano kuri buto y'iburyo ameneka aciye hasi, iyo ukanze hano ku y'ibumoso ameneka aciye hano imbere. So ngo tugiye kurebera hamwe, urayicomeka batera bate, bigenda bite, uko ugenda ukanda, uko amazi amanuka. Mbese ni ibintu nshaka turebaho ahanini. Reka tugendane hagati aho ngaho. Nimwifuza ko mbere kuko bategura icyumba, mubishyire muri comment. Ubutaha tubigisha uko icyumba kigomba kuba kimeze, cyaba gusasa, haba garderobe, haba kuzinga imyenda, haba ukuntu byaba bipanzemo. Guys, ni byinshi bibera mu cyumba. Niba nawe wifuza kureba biba byorganije gute, se ubundi byakabaye bimeze bite, nabyo muratubwira. Hagati aho ngaho, iyi kanzu ngiye gutera bayita idira. Aya makanzu ni amadira, ariko aya madira meza meza cyane. Ni amadira dutera, niyo ngiye guteraho ipasi, ariko ni amadira ndubwanjye ncuruza. Ndi umufashion design, mungane mume comment bahe locations. Ni amakanzu meza, even ni nambaye n'izindi nyinshi kandi nziza. Mwebwe ntimugire ikibazo, ndahari. Reka tugende turebe uko bimeze. Kuko yashyushye kandi ngiye gutera umwenda woroshye, ndimo ndagerageza kugabanya umuriro kugira ngo idatwika. Aha ngaha urabona kize muri nilo, kuko iyi tise ni nilo. Iyi kanzu yitwa idira ngiye gutera ntabwo ari tise yindi ikomeye cyane, ariko ni amadira ya orojinari, nta adira ya feke ngira. Adira ya feke ngira niba bifuza kwambara neza imyenda idodesheje, imyenda idoze mangaze, byose turabifite ku bwanyu, turahari kabisa. Guys, nk'uko mubibona rero kuri Urugwiro 250 twatumiye umumama. Ni umumama mwiza nk'uko mumubona, aracyari muto nkanjye, amenyereye kenshi ibintu bya housekeeping. Ikindi ni consultant wa housekeeping muri company izwi. Ntabwo turi wivuga kuko ntabwo twishyuye kuyamamariza. Ni karibu mama Iriza. Murakoze cyane. Nk'uko reco abivuze, nitwa mama Iriza, nkaba ndi chef wa housekeeping muri company tutavuze izina. So
nagira ngo mbereke ukuntu ya umuntu yatera umwenda byihuse kwa kundi ushaka kwambara umwenda uri kwihuta utarinze kujya muri dry cleaner. Yego. First of all ikintu ugomba gukora umwenda urawuzanye murabona ko yikanzu yishifone urayifata ukayirambura neza neza ugafate uruhande kurundi kabigenza gutya mujye mukurikira iyo umwenda umaze kurambura neza ufata ipasi yawe ufata ipasi yawe kabanza ukumva nimba umuriro atari mwinshi iyo sanze umuriro ari mwinshi urakanda utuzi dukeya kugira ngo umwenda udahita uwutwika iyo rero utangiye gutera uhera ku ruhande nubundi nk'ibisanzwe ukagorora hano ku ruhande kugira ngo mo hagati hataza kuzamo imikunjo yego twagiye ugatera ku ruhande hepfo murabona ko biri kugenda neza noneho ubwo urabona ko hahandi mo hagati nta mikunjo irabikijemo kuko twahereye ku mpande kandi kindi iyo uri gutera umwenda wirinda ko wi ugorama uba wa ugoroye neza urambuye neza kugira ngo uze kugororoka neza kuko ari nk'igihe tujya duhura n'abamama ugasanga umwenda yawe uteye ariko hajemo ukabona ko mo hagati harimo imigongo ntabwo ari byiza rero kandi iyo uri gutera ubwo uhita uwegeza hino gutya kuko hariya ntabwo wakurira hejuru ugiyeho hejuru wakangiza wa mwenda hamwe wateye urawiyegereza gutya n'umuntu ugahera ku ruhande ukazamuka arangiza ukabigenza gutya murabona ko biri kugenda neza iyo ugeze hano kugira ngo utere inyuma wubura neza gutya gakeya urabona ko wagororotse ukabigenza gutya iyo umaze kubigira gutya uhita utera kano gace nizere ko muri kubona ko birimo kugenda neza kongera ukareba ko umuriro utabaye mwinshi kongera ukongeraho utuzi gakeya iyo urangije gutera aka gace urongera ukiyegereza umwenda kuko ubundi iyo uri gutera ipasi umwenda urawutera ukanawuzinga ukarinda urangira ntabwo ubanza ngo uwutere ngo urangize ubone kuwuzinga nyuma oya uwuterera rimwe unawuzinga ukarangirana urabona ko ibyo akora abizi cyane ubigenza urabona ko umeze neza iyo urangije uhita nanone wubura uruhande rumwe ubwo urabigenza gutya uragira utya kugira ngo na hano hasi naho uhatere bigenza utya murabona ko umwenda utajagaraye nta kibazo kandi uteye neza mu mwanya mutoya warangiza kabigenza gutya munabibona uzinze neza kandi uteye neza nta kibazo kirimo ubwo agace gasigaye ni kariya ko hasi ngiye kuwubura nongere nubike hano nateye ubundi naho matere wow murabona ko umwenda uteye neza niyo waba ugiye kuwushyira muri garderobe uhita uwufata gutya ukagenda ugashyiramo thank you so much naho ubutaha murakoze cyane Mamiriza arakoze murabona ko ibintu akora arabizi cyane hanyuma ariko ni umumama ufite uburyo yubatsemo urugo rwe ni umumama ufite byinshi byo kutuganiriza ndaza kumutumira ubutaha
aze atwereke atugaririze ibintu by'ingozi iminsi ko zubakwa mu mama nubwo agaragara nkaho akiri muto nuko yariye neza ariko ni mukuru turaza kubiganiraho nabyo nakagaruka mwakoze cyane mukomeze mudukurikire mukore comments nushaka kugira ibindi bintu atubwira cyangwa se ushaka ko hari ibindi bintu tubaganirizaho comments zanyu ni ingenzi kuri twe murakoze cyane kandi turabakunda mwakoze mamiriza murakoze Je vais vous faire une chaîne.